Kuri iki cyumweru nibwo inkuru ibabaje ndetse nateye agahinda kuri benshi yamenyekanye mu murenge wa Nyakariro akarere ka Rwamagana ni mu burasirazuba bw'u Rwanda. Niyo umusore wo mu kigero cy'imyaka 27 y'amavuko wishe umwana w'imyaka 10 amutemye n'umuhoro ubundi amuca umutwe arangije amuca n'indi myanya itandukanye harimo igitsina nuko atangira kubyotsa aza gutabwa muri yombi. Uyu Emmanuel wakoze aya mahano ngo ni urugo rw'umuturanyi aho yaregiye kubasura nuko ajyana n'uwo mwana w'umuhungu biza kuhita bimenyekanye ko yaje kumwica. Ibi byatumye tuganira na bamwe mu baturage batandukanye mu bice bitandukanye by'igihugu kugira ngo twumve uko bafata ubu bwicanyi. Bamwe bavuga ko ari n'ubwa mbere babyumvise mu Rwanda aho umuntu yica umuntu yarangiza ibice bimwe by'umubiri agatangira kubirya abyokeje. Ku bwabo babiburiye inyito aba duruko babigarukaho. Nanjye mvuka mu karere ka Rwamagana. Umuturage Rwamagana urabyumva ute? Ni ibintu bitangaje cyane cyane ariko no kubyumva sinzi bo baturanye be babyakiriye gute usanga barongera no guturana n'umuryango. Ariko birashoboka kuba ari ibirezi baba bamuhaye byatumye akora ibyo ngibyo. Umuntu muzima utekereza wakora ibintu nk'ibyo ni ibintu bitangaje cyane nta nubwo byoroshye kubyumva kuko biteye ubwoba. Ni ubwa mbere mu gihugu mbyumvishe gasa njyewe ndaye mu gutekereza cyangwa ndumva uwo mugabo ari umusazi nase kumva umuntu muzima ari nkawe size amajyo kurumva wakwica umwana wawe ndumva ndaye ari nk'umusazi rwose agamukatira urukwezi ndumva mutwe yari ufite ikibazo buriya urumva afite ikibazo cy'umugore urumva yuko nyine harimo n'ubugome cyangwa se n'ubugome cyane cyane gute se urumva gufata umwana w'umuturanyi ukamuca umutwe ngiza ukanawurya urumva ko ari ikibazo gikomeye. Hari abandi mujya kuganira bamara kubyumva amarira akazenga mu maso bakavuga ko ntacyo babivugaho ndetse no kubyumva mu matwi ibi batabikeneye bivuze ko ari ubwicanyi ndengakamere. Ese ku ruhande rw'abaganga babivugaho iki? Mugemana Sherire ni umuganga ukorera ku ivuriro Hope ry'i Nyamirambo yavuze ko nta muntu muzima ubundi ukora ibi ngibi. Biriya bintu njyemba numva ari ibintu bibabaje hari n'ibyo umuntu ashobora kubona uko abyita ariko ni ikintu kiba kibabaje. Abantu njya numva ubugome bubaho uko abantu bagirana amakimbirane bakarwana bagakomeretsanya rimwe na rimwe hakabaho no kwicana ariko umwana w'imyaka 10 se umuntu yamwica gute warangiza noneho umuntu amwishe kubera impanuka ahubwo warangiza ukagira ukongeraho n'ibintu byo gushinyagurira umurambo ibintu byo gufata igikoresho wamwicishije ugafata mu myanya ye ugashinyagura ugemba numva ari ibintu birashobora gupfa gusobanuka. Ntiwavuga ngo mwarwanye ntiwavuga ngo hari ikintu yakugiriyeho kibi umwana w'imyaka 10 se hari ikintu kibi yagukorera ku buryo wagera igihe cyo kumwica njyemba numva ari ibintu bigoye kubonera ibisobanuro. Nk'umuganga umuntu ashobora kwibaza uwo muntu mu mutwe ashobora kubikora umuntu wese mu mutwe ashobora gukora ibyo njye mbona hari ubugome ku iki gihe hari ubugome burenze hari ubugome abantu basigaye ari abagome ashobora no kwica umwana yenda atari umwana nyirizina afitanye nawe ikibazo ahubwo agifitanye n'ababyeyi be cyangwa se hari izindi mpamvu ze zihariye afite ariko hari n'igihe nawe ubwe ukora ikibazo nk'icyo ngicyo aba afite ikintu cyo kuba atuzuye mu mutwe kuba yakora ikintu nk'icyo ngicyo nawe akaba afite ikibazo mu mutwe nawe ahubwo yarakeneye nawe kubanza akavuzwa kuko ashobora no kuba afite ikibazo mu mutwe gikomeye cyane abantu bakajya bajyaga bamubona mu nzira bakajya ngo ni umuntu muzima nawe afite ikibazo gikomeye cyane. Ibintu nk'ibyo biba birenze imitekerereze ariko bisaba yuko umuntu aganiriza umuntu nk'uwo wabikoze akamenya neza neza ukuntu icyo kintu yagitekereje. Ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ibindi bikorwa bivangavanze mu mateka y'umuntu urayakurikirana ukabanza ukamenya ubundi uyu muntu hari umuntu umeze gute muri sosiyete. Numva rero icyo ngicyo nacyo kiba gikwiye kubanza kikanamenyekana mbere y'uko n'ubutabera bukora akazi kabwo ariko n'icyo ngicyo bakabanza bakamenya mwe uyu muntu ukora ikintu kimeze gutya ubundi we ni muzima. Hagati ariko yagize n'icyifuzo atanga ku ruhande rwe avuga ko umuntu wakoze ibi nk'uko bigenda no mu bindi bihugu bitandukanye ariko hamwe na kamwe mu Rwanda ku cyaha kiremere nk'icyo ugasanga biba kuwukekwaho gukora aya mahano igihe yazaba agiye kuburana ngo yaburanira imbere y'abaturage. Nuko mu gihe byaba bigaragaye ko umuntu ari muzima ari ubugome yikoreye gusa ngiye ku ruhande rwanjye natanga igitekerezo cy'uko imanza nka ziriya zajya ziberaho icyaha kiba cyakorewe.
Ku murongo wa telefone twavuganye n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIBU, maze Madame Umuhoza Marie Michel umuvugizi wa RIBU adutangariza ko kugeza amagingo ya iperereza rikomeje, ariko uyu mugabo we yamaze gushyikirizwa RIBU kuri station ya Muyumbu. Ayo makuru twayamenyejo ejo ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu, hanyuma iperereza rihita ritangira. Uwo muntu arafatwa, yitwa Hakizimana Karenze Manuel, ashingiye kuri RIBU polisi ya Muyumbu, akurikiranwa n'ibyaha bibiri, icyaha cy'ubwicanyi n'icyaha cyo gushinyagura umurambo. Iperereza rikomeje. N'ubwicanyi butari busanzwe nka RIBU biriya mubifata gute k'umwihariko wanyu? Tuzamenya ibyo ari by'iperereza rirangiye, kuko ntabwo rirarangiye. Abantu bari kubyibaza byinshi, mwabaha butumwa ki? Nta bundi butumwa twaha Abanyarwanda usibye kumenya ibyaha, bakabisobanukirwa, bakabyirinda, bakabirinda n'abandi, n'aho babonye amakuru yabyo bakayatanga hakiri kare kugira ngo babigizemo uruhare bashobore gushyikiriza inzego z'ubutabera. Ubundi uyu mugabo biragaragara ko ibyaha yakoze ari bibiri. Igitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda giteganya ko ibi byaha biramutse bimuhamye yahanishwa ingingo y'130, ivuga ko umuntu wese uhisha cyangwa utaburura ku bugome umurambo w'umuntu cyangwa uwucaho umwanya w'umubiri cyangwa uwushinyagurira ku buryo ubwo ari bwo bwose abakoze icyaha. Iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7. Yiyongeraho ingingo y'107 ivuga ko umuntu wica undi abishaka abakoze icyaha. Iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu. Celestin Abirusha Maboko, BTN TV.